Bakunzi ba Judgment Truth Victory ndabasuhuje, ubuntu n'amahoro bituruka ku mwami bikomeze kubana nawe. Njyewe amazina nitwa Urinzwenimana Faustin, aho nkugezaho gahunda ya Byanditswe ngo kuri ino YouTube channel yitwa Judgment Truth Victory. Rero ndakuraritse kugira ngo Imana ikomeze gukorana natwe kandi iduhe ibyiza bituruka mu biganza byayo. Mbere y'uko rero dukomeza tugenda tureba ijambo ryayo uko byanditswe, ndasaba Imana kugira ngo ikorere muri njye ndetse inakorere muri wowe, kugira ngo ijambo ry'Imana rivuga yuko ritanga ubugingo, ubwo bugingo bubashe gukora muri twebwe. Nyemera rero mbere y'uko dukomeza tubanze dusenga Imana. Data wa twese uri mu ijuru, uri Imana idukunda itwitaho buri munsi. Ijambo ryawe waryandikishije kugira ngo riyobore abantu. Njye ndi umuntu ndetse n'abandi banteze amatwi, ndakwinginze kugira ngo uduhe ubwenge bwo gukora ibikwiriye, maze ubwo ugiye kugaruka tuzabane mu bwami bwawe. Iri jambo ryawe rero ukomeze urigenderere, kandi Mwuka wawe wasezeranye ko azabana natwe akomeze kutuyobora kandi atwereke ibikwiriye, maze ubwo ugiye kuza tuzabane mu bwami bwawe. Ukomeze kutubera byose nk'uko bisanzwe, byose tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen. Bakunzi ba Judgment Truth Victory, nababwiye yuko mbagezaho ibyanditswe byera. Ibyanditswe byahumetswe n'Imana bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumuhugura no kumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abe ashyitsi afite ibimukwiriye byose. Muribuka rero twarebye muri Matayo igice cya mbere, igice cya kabiri, igice cya gatatu, igice cya kane, igice cya gatanu. Uyu munsi turi mu gice cya gatandatu, aho twagiye tubona ibyo Yesu yabwiye abantu bagomba kureka, imihango abantu bagomba kureka. Rero n'uyu munsi turi muri Matayo igice cya gatandatu ku murongo wa 24, aho Yesu yavuze amagambo akomeye, aravuga ngo ntawe ukeza abami babiri, kuko yakanga umwe agakunda undi, cyangwa yaguma kuri umwe agasuzugura undi. Ntimubasha gukorera Imana n'ubutunzi. Aha ngaha Yesu yari arimo yerekana yuko nta muntu wakeza abami babiri. Mbese uwo ukorera ni uwuhe? Uwiteka akugiriye neza. Hanyuma nababwiye yuko nanone dukoresha nyine Bibiliya tugasoma mu isezerano rikuru ndetse n'isezerano rishya. Uyu munsi rero mwitangira igice cya 8 umurongo wa 1, Imana yibuka Nowa n'ibifite ubugingo byose n'amatungo yose byari kumwe nawe mu nkuge. Imana izana umuyaga ku isi, amazi atangira gukama. Muribuka neza mu gice cya 7 twabonye uburyo umwuzure wabayeho. Iki gihe rero Imana yari yohereje umuyaga, amazi atangiye gukama. Ku murongo wa 2, amasoko y'ikuzimu araziba, imigomero yo mu ijuru iragomerwa, imvura iva mu ijuru iricwa. Mwitangira igice cya 8 umurongo wa 3, amazi asubirayo ava ku butaka ubudasiba. Ya minsi 150 ishize, amazi aragabanuka. Rero muvandimwe, ahangaha turi kubona neza amateka Bibiliya iri kugenda itwereka, ndetse n'icyo ijuru ryagiye rigaragaza, kugira ngo natwe abariho tuzakurikirane hanyuma tubyizere. Umurongo wa 4, mu kwezi kwa 7 ku munsi wako wa 17, ya nkuge ihagarara ku misozi ya Ararati. Ahangaha ni imisozi yabashijwe guhagararwaho n'iriya nkuge, imisozi yitwa Ararati. Ese uyu munsi iracyahari? Itangira igice cya 8 umurongo wa 5, amazi agabanuka ubudasiba ageza ku kwezi kwa 10. Mu kwezi kwa 10 ku munsi wako wa mbere, impinga z'imisozi ziraboneka. Muvandimwe, icyo turi kubona ahangaha, Imana irimo iragenda itwereka uburyo amazi yagiye akama. Ndetse muribuka neza yuko no mu gice cya 7 twabonye yuko imvura yamaze iminsi 150 igwa. Hanyuma ndimo ndagira ngo muzirikane ku murongo wa 4, aho twabonye neza yuko
ku munsi wa 17 aho twabonye ko amazi yakamye, yatangiye gukama, inkuge igahagarara cyangwa ikabasha kuba iri ku musozi wa Ararati. Rero ndagira ngo ayo matariki muzayazirikane n'andi twabonye mu gice cya 6. Hari icyo nifuza kugira ngo tuzarebe ese Bibiliya yandikwa iminsi yabaga ari ingahe. Uyu munsi wa none tubona amezi agira iminsi 28, indi tukagira 30, indi ikagira 31, ariko ibyo byose tuzareba ese Bibiliya ivuga iki, ese ni iki cyatumye bihinduka. Rero mukunzi wa Judgment Truth Victory, ndagira ngo tubane nkurarikira nanone gukora subscribe, share, like ndetse na comment kugira ngo ibiganiro dutegura we kubyumva we wenyine, ahubwo bigere no ku bandi. Nyemerera dusenge Imana. Data wa twese uri mu ijuru, uri Imana yacu, uri Data wa twese, niyo mpamvu twizera. Tuje imbere yawe muri uno mwanya kugira ngo ukomeze kutwigisha. Tubonye yuko nta muntu ukeza abami babiri, ntabwo twagukorera ngo tunakunda ubutunzi, nyamara tubona neza yuko isi n'ibiyuzuye ari ibyawe ndetse n'abayirimo. Ndetse warongera tubwira ngo dushake ubwami bwawe no gukiranuka kwawe, nibwo n'ibindi byose tuzabyongererwa. Ndagusaba nkwinginga kugira ngo imitima yacu iyihe kugukunda, maze ubwo ugiye kuza tuzabane mu bwami bwawe. Ukomeze kutwirinda ndetse no kutuyoboresha ineza yawe. Byose bisabye nizeye kandi mbisabira n'abandi banteze amatwi, kugira ngo ibyo byose wasezeranye ubiduhere ubuntu mu izina rya Yesu. Amen.